Yes, ndagusuhuje nanone nguhaye ikaze kuri Rwanda Papa Rose TV ni Viri Frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese habo tugiye kuba turi kumwe namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje nizere ko muri tayari ngo tujyane gatanu kuri gatanu niba wahageze uri umuntu w'umugabo cyane reka tugerageze duhererekanya aya makuru turebe ibiri kuvugwa kuri iyi si nimuduhe subscribe noneho ubundi tuhatwikire rimwe twihuse cyane niba umaze kuduhiyo subscribe uri umuntu w'umugabo kanda no kunzogera vuba na vuba rubashe kujya uri kumwe natwe gatanu kuri gatanu muri aya makuru guhera saa kumi n'imwe za mu gitondo kugeza saa yine z'ijoro uburimo rwose neza cyane urimo urayakurikirana utigeze uhagarara narababwiye wabyanga wabyemera turi aba mbere ndetse tukanikurikira ku makuru turaroze ntabwo turyama duhora tubazanira amakuru umunota ku wundi isaha ku isaha kabuga dukireka dukubita abatara mu baca makuru barebe ku isi ihagaze twarabyiyemeje kandi tugombe tubikore Reka twihute cyane tujye mu ngingo z'ingenzi zigiye kuba nanone zigize aya makuru ngiye kuba mbagezaho kano kanya. Drone nanone za Iran zingizi zafashishijwe Uburusiya izingizi ni kamikazi drone zagabye ibitero nanone mu mujyi wa Mykoyiv. Uyu mujyi wa Mykoyiv nabibabwiye kenshi ko hano imbibi ndetse na Kherson nakwibutsa ko ingabo z'abanya Ukraine ari na hano zakomeje kujya zituruka muri Mykoyiv ziza gutera Kherson kuba zarabashije kuyinjiramo zaturutse hano muri Mykoyiv ubundi Mykoyiv hafi ya yose ikucungwa na Ukraine rero kugeza ubu ngubu ahangaha muri Mykoyiv nakubwira ko abarusiya bahakoze amabara amwe arenze kwemera ariyo ngiye kuza nkubwire fresh mu kanya mbikuramburire wumve neza uko byabagendekeye nyuma yo gusigara barira rwose nk'abana b'inkoko bamaze kubakoraho abanya Ukraine reka tubahe ikaze mwebwe mugiye kuba muri kumwe natwe muri aya makuru abaherereye hanze y'u Rwanda ba diaspora reka dusimbuke gato tujye muri leta z'ubumwe za Amerika Reka duhere hano muri Dayton nituhava tujye muri Ohio nituhava dukomereza hangaha muri New York nituva muri New York turajya muri California tutibagiye na Washington DC Houston abanyarwanda muri aho ngaho ndetse mwese mukaba ariho muri mudukurikirana tutibagiwe na hano muri Dallas namwe tubahaye ikaze reka tugere ku Chicago namwe tubahaye ikaze n'abari muri Georgia, Nevada, South Dakota, mwese tubahaye ikaze abanyarwanda mushobora kuba muri ku mugabane wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika, mukaba ariho mudukurikiranira gatanu kuri gatanu ikaze tubane muri aya makuru, hanyuma tubashumikire rimwe twihuse cyane no muri Canada. Namwe turabizi neza ko tuba turi kumwe namwe gatanu kuri gatanu yewe yisi yabaye umudugudu iyo dusomera amakuru ku mugabane wa Afrika namwe mukayumvira iyo ngibwo tamasinde biba bigaragara ko rwose yisi yabaye umudugudu tuba tuganira nkaho turi kumwe namwe muri Australia bimeze bita abanyarwanda mwese muri Australia mu gihugu rwose kibakore cyane ku isi bavuga ko aricyo kiri ahisi igarukira namwe tubahaye ikaze reka noneho dukomeze tujye bibe muri ano makuru tubanze turebe izi drone za kamikazi zari ebyiri ndazabashije gukora amazina amabara hano muri Mykoyiv narabikubwiye ko Mykoyiv ari umuturanyi wa Kherson ndetse cyane nubwo ingabo z'abarusiya zakomeje kujya zibasira uyu mujyi wa Mykoyiv zabonaga ko ari umujyi ukomeye cyane kandi zinawukeneye zigeze no gushaka kuba zishaka kufata ariko biba rwose ibintu bikomeye cyane kubera kugabanya uyu mugezi wa Dnipro ugiye utandukanya Mykoyiv na Kherson ndetse na Melitopol bijya bigorana cyane kuba wakwambuka aya mazi ugahita wajya mu yindi ntara byoroshye cyane kuko kenshi cyane usanga izi ngabo nazo ziba zarahashize uburinzi bukomeye cyane bitapfa kukorohera kuhagera uko wishakiye drone ebyiri za kamikazi zari zifite tageti yaho zashakaga kurasa hano muri Mykoyiv kandi koko nubwo zaje ari ebyiri imwe niyo yabashije gukora igikorwa icyo abanya Ukraine bise ngo
muri cyo ubugizi bwa nabi ariko kandi zikaba zanabikoze iyo ngi imwe yaje ikakora akazi ahanga muri Mykoyiv tuhasanga tuhasanga icyo bita terminal oil ni ukuvuga ngo ni nk'uruganda rwa oil rwahakorera gahanga ndetse ruhari byanze bikunze izi drone iyi drone imwe yakoze target rwose ihakubita kabombe ka danger noneho ubundi ku ruhande rukorerwamo abakozi bagerageza kugenda mega bakora muri runo ruganda rwa oil ni ukuvuga ntabwo bakubise uru ruganda neza neza ku mutima warwo aho ahaba hashobora guteza ikibazo ahubwo bakubise inyubako zigiye zikorerwamo imirimo yarwo hano muri Mykoyiv barazikubita rwose ziragurumana ariko abatekinisiye n'abandi bazi uko uru ruganda rwubatse nyuma baje kuza ndetse na meya w'uyu mugi baza kureba ibintu byangiritse kuri uru ruganda byakubisweho bombe zikoreshejwe na drone z'abarusiya zari zoherejwe kamikaze drone noneho bagiye kubona basanga rwose ari inyubako nyinshi cyane zirimo amabiro ndetse zirimo n'ibindi bikorwa bigerageza gusunika iyi uru ruganda rwa terminal oil noneho rubasha kuba nta kintu urwo rwakomeretseho cyane ahubwo inyubako zose zirukikije nizo za bakubiseho izi drone nizo bakubiseho iyi bombe noneho iyigiraho ingaruka muri Mykoyiv ntabwo ari haherutse kumvikana ibitero by'ingabo z'abarusiya kubera ko hagiye habaho kugenda babigiza inyuma cyane kuva hafi na hano muri Mykoyiv dore ko imijyi myinshi yo muri Kherson yagiye ifatwa n'ingabo z'abanya Ukraine byashoboraga kubafasha cyane kuba bakwihuta kugera ku kintu babaga bagambiriye guhita bakora kubera ko byabaga ari hafi cyane begereye umugezi wa Dnipro nakwibutsa ko umujyi wa abasirikare b'Abarusiya bari barimo ndetse biborohera no guhita barasa byihuse cyane muri Mykoyiv ni umujyi witwa Kanovoka uyu nguyu wa Kanovoka nakubwiye ko wafashwe n'ingabo z'abanya Ukraine babanje kuwufata ubwa mbere Abarusiya bawirukanamo hanyuma ingabo z'abanya Ukraine ziragenda zirya pompage bimwe birenze ukwemera ziravuga ati dusubireyo nubwo bagarutse nanone barongera nabo barayibambura ubu ngubu abarusiya bari mu mujyi witwa Nova Kanovoka rero abanya Ukraine bo bakaba bari muri Kanovoka ni imijyi urebye ijya kwegerana ubu ngubu kuva barabakuye muri Kanovoka ni ukuvuga ngo ntabwo bari bakibasha kuba bashobora kohereza ibibombe cyangwa za mizayiro mu mujyi wa Mykoyiv kuko Mykoyiv byo rwose ntabwo ari kure cyane no kuva hano muri Kanovoka cyangwa se kuva mu mujyi mukuru wa Kherson werekeza muri Mykoyiv ntabwo rwose ari kure amakuru aturuka aho ngaho muri Mykoyiv meya yavuze ko babaye bahagaritse ingendo z'ibintu byinjiraga biva Odessa bikomeza kwinjira muri Mykoyiv ngo bababwiye yuko baba bahagaze bakabanza bakareba ibitero by'indege ziri gukorwa n'abarusiya bakareba aho biri kugana ngo ejo batazaba bari kwakira ibintu biva ku cyambu cya Odessa bigakomereza muri Mykoyiv bakazabitega cyangwa ukabona babikubiseho amabombe bababwiye ko baba baretseho gatoya kugira ngo bo gukomeza kubyohereza babikuye muri Odessa babanze barebe ikirere ukuntu kimeze cyangwa se nibahabwa go ahead na Kiev bazabashe kuba bakomeza kubijyana ariko bari babasabye ko aho byari bigeze ko ariho byaba bihagaze kuko bohereza ibijya hanze ndetse bakanakira n'ibindi biva hanze muri Ukraine murabizi ko iyi poti ya Odessa kugeza ubu ngubu ariyo Ukraine irimo irakoresha kubasha kohereza ibyo kurya ndetse no kwakira ibindi ni ukuvuga ngo niho hantu mbega hemejwe ndetse ariyo poti nini cyane ubu ngubu abanya Ukraine barimo gukoreraho ari nayo mpamvu bavuze ngo yenda nabyo ntibabyizeye yuko izi drone ziba zidashobora kuba zasenyagura ibintu bimwe biri kuza bati nimureke turye turi inenge ndetse tubanze turebe yuko umutekano ugomba kugaruka yenda noneho tubone gukomeza akazi nkuko bisanzwe yego rero reka tugaruke mu kanya jyewe ndaje mbatigitira yandi makuru witeka bahezagire